Ese koko uri umuvugizi w'abahutu wowe anyetse Edouard Mubaraka bavuze umugambanyi ukomeye cyane Edouard Mubaraka maneko ukomeye w'igihugu cy'u Rwanda Joseph yari yaranshatse imbere arabimbwira yuko mama wa Claudette ari we nyirabukwe niwe nakwita ko ari nyirabukwe yavuze ko amufotora ibirenge by'umugabo gufotora ibirenge kubera yuko ngo abona ari umuhutu mubi cyane urumva ndabivuga kuri kamera kuko nabisubira mu kubyo bimenyetso birari ari umukunda ari n'umwanga amenye ko atari ryo herezo rye sibyo karasira arahari ni Edouard Mubaraka amazi iminsi ashyirwa mu majwi cyane baravuga ko ari umugambanyi baravuga ko ari maneko baramuvuga ibibi byose bishoboka kandi bakabitangira n'ibimenyetso bakunzi ba cano yacu umurabyo TV twongeye kubasuhuza aho muherere hose mu mpande nyizisi turasuhuza umunyarwanda cyane aho ari hose turabakunda turabishimira kuko namwe mutugaragariza urukundo uko bwije nuko bukema mu bitwereka tuba tubasaba kudukorera like kudukorera share kudukorera subscribe uko ari byo bituma nyine tubaho ibintu byo bituma tubasha kwinyagambura n'ibyo bituma tubasha kubagezaho amakuru agezweho amakuru mwamukeneye tuba duhari turi hano mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo tukomeze kwasesengurira amakuru arebana n'ubuzima bw'igihugu cyacu akaba ariyo mpamvu nyine natwe tubanza kubashimira iyo dutangiye ndetse n'iyo dusoje kuko iyo nkunga duhora tubasaba murayiduha mwarayitugeneye ndetse n'indi nkunga yose y'ibitekerezo comment zanyu nazo tuzitaho cyane kuko niza agaciro mwebwe mujye mushyiraho nyinshi rwose mama kudufasha mudutere nkunga turabibashimira cyane reka rero dukomeze gushimira umunyarwanda ukunda umurabyo TV ndetse ujye ugira n'igihe agafata umwanya wo gukurikira ibiganiro byacu akabifungura byose akabyumva akabirangiza iyo ni inkunga ikomeye cyane hakaba rero n'abandi nyine nabo batera izindi nkunga zitandukanye hari abakunda kudutekerezaho cyane bakatugenera indi nkunga ku ruhande nayo yo kudufasha yo kudushyigikira abo bose turabashimiye dushimira cyane abari muri Denmark rwose mwe mwatugize abo turi bo turabashimira abari muri diaspora mu gihugu cya Denmark turabashimira cyane byimazeyo Imana ibaho umugisha kandi mujye mukomeza mudushyire ku mitima natwe tubahoza ku mutima wacu ku mitima yacu muriho cyane reka rero twihute twinjire mu kiganiro uyu munsi twabateguriye turashaka kugira ngo noneho tubereke umutumirwa dufite umutumirwa hano maraza kumubona ni Edouard Mubaraka amazi iminsi ashyirwa mu majwi cyane baravuga ko ari umugambanyi baravuga ko ari maneko baramuvuga ibibi byose bishoboka kandi bakabitangira n'ibimenyetso kuko bamaze igihe bavuga ko hari umwana witwa Joseph Harerimana ni umusore wari ukigimbuka wari ukibyiruka wari watangiye kwigana indirimbo za Kizito Mihigo yari yamubereye manager yari manager we ariko nyuma amaze kuburirwa irengero cyangwa amaze gushimutwa nk'uko benshi babivuga benshi bashyize mu majwi uyu mugabo n'abatumire Edouard Mubaraka bavuga ko ari umugambanyi ari we wamugambaniye ariko saho gusa ni n'ahandi araza no kutubwira kubijyanye n'ifatwa rya Aimable Karasira kuko bakoranaga nayo ngo yari ari mu ishyaka rya aherutse gushinga ashobora kuba yari umujyanama we mu ishyaka nawe araza kutusobanurira atubwire uko yakiriye ifungwa rya Aimable Karasira ndetse n'uburyo akomeje kumukurikirana kuko mumaze kubimenya mwese ko Aimable Karasira yanduye icyorezo cya COVID-19 aho afungiye muri sitasiyo ya Ribu ariko bakaba ari mu bitaro bya Nyarugenge byakira abanduye icyorezo cya COVID-19 araza no kutubwira ku bijyanye n'abibasira igihugu cyacu cy'u Rwanda tujye kumuharugari rero kugira ngo atangire abibwira abamukurikiye aze no kubasobanurira byinshi kurushaho ku byagiye bimuvugwaho aze gutanga amakuru y'ukuri ku bimwerekeyeho umwanya tugiye kumuharira Edouard Mubaraka muri COVID basigaye bagira gutya yego nubwo wenda tubikoze tunibutse abantu yuko COVID ari icyorezo gihari kandi COVID-19 nta muntu ikunda nta nshuti igira ndetse ntabwo yishimira ibirori ntabwo yishimira abantu baganira
bivuge ko rero ari icyorezo gifata buri wese. Iyo ni message nashobora gutanga, tuyirinde dukurikiza amabwiriza ya COVID-19. Abenshi rero bajya batekereza yuko abakingiwe nanjye ndimo wahawe inkingo zombi ko badashobora kwandura. Na kwandura na nakwanduza. Niyo mpamvu tugomba kwirinda. Impamvu mbivuze nuko twari dusuhuzanije, wenda wambaza icyo wifuza. Icyo twifuza no kubanza kubwira abadukurikiye abateze amatwi channel yacu Moravio TV, bamaze iminsi bashyira comment kuri video mperutse gushyiraho yerekana turi gushakisha turi gutabariza umwana w'umusore witwa Joseph Harerimana. Bashyizeho comment nyinshi nawe warazisomye zerekana ko uri umugambanyi turi maniko w'iki gihugu cy'u Rwanda, uri wo kwitonderwa wagambaniye uwo mwana w'umusore uyu munsi akaba yarabura uburengero. Urakoze cyane. Mbere yo gutangira urabanza wibwira abadukurikiye kuko warakubonye bwa mbere. Urakoze cyane Agnes. Ntago nzi neza ko wenda Edward Mbaraka ari ubwa mbere bamubonye. No muri za komenti zimwe na zimwe nashoboye kubona ku kiganiro cyabaye, bagiye bavuga bati Edward Mbaraka muramuzi, ni umusaza ufite ubwanwa, ufite imvi, ufite umusatsi, bivuge ko baranze. Niyo mpamvu nagutumiye kugira ngo noneho rero impamvu banze nicyo ngiye gusobanura. Ngendeye ku cyo warubajije, ntago ndi bwivuge cyane cyane nshingiye ku myirondoro yanjye nk'uko bamwe banayisaba. Bavuga bati reka dushake Mbaraka Edward tumenye imyirondoro ye, si ngombwa cyane, ariko ikiriho ni insanganyamatsiko y'ikiganiro cyawe wateguye. Wagize uti harimo abankira mu majwi yuko nagize uruhare mu ishimutwa rya Joseph Harerimana. Mu by'ukuri Joseph Harerimana navuga ntago navuga ko ari inshuti yanjye gusa, ahubwo navuga ko ari umwana wanjye. Harerimana Joseph njya kumumenya niwe wanshatse, aranshaka kubera kunkurikirana, yari umfollowers wanjye haba ku mbuga nkoranyambaga, haba mu bikorwa byose nakoraga, arabizi, yari abizi. Amaze kunshaka ansaba yuko namugira inama nawe umujyanama we wa bugufi. Ndabimwemerera ndetse nanamwemerera ko namumanaginga kuko mbishoboye, mbifite ubushobozi bwo kumanaginga umuntu muri music cyangwa se mu muzika, cyane ko projet zacu twifuzaga ko zakomeza nyuma yuko habonetse umwanya w'imyidagaduro kubera ibihe birimo COVID-19. Twanahereyeho tuvuga Harerimana Joseph rero kuvuga ngo ni umwana wanjye, ni n'inshuti yanjye birenze. Burya uwakagira amahirwe yakagira umwana we yabyaye ariko akaba n'inshuti ye, badahishanya bataganira ibintu bacengana, avuga ati papa mbwira iki ngiki, mama mbwira iki ngiki, aho abo ni ababyeyi turimo tuvuga. Kuba rero Joseph yari ameze atyo, akaba ari umwana wanyisanzuragaho nk'umwana nakiri nk'umwana wanjye, akaba ari umwana ijwi rye ryiza rigiye kwigana Kizito Mihigo mu njyana nziza nk'iya Kizito Mihigo. Naravuze nti wa mwana we that's fine, ndabyemera, ndanabikunze, nta n'umuntu wakurenganiriza yuko ufite inspiration mu muzika wigana umuntu, kuko ntiganye Tupac, ntiganye ba Jalo, ntibiganye ba Lopez, ba Lopez bona abanyamerika, ntiganye we na ba Chameleone babiyongiyo za Uganda. Ahubwo yarebye umunyarwanda aramwinspira, aravuga ati kubera impamvu iyi ngiyi ngiye kwiyinspira ku njyana Kizito, mfite ijwi nk'irye, ngiye kuririmba nkawe, ndetse ngiye no gusubira mu bihangano bye. Ngiye nagiye no muri RDB kugira ngo mbashe kubaza ese na umwana mbere manager nawe twari turi kumwe Joseph twabigenza gute kugira ngo ibihangano bya Kizito abisubiremo, batubwire ku itegeko ribiteganya. Bamaze kutubwira uko itegeko ribiteganya, twasanze uruhare rwabyo ari urw'umuryango wa Kizito. Ndavuga nti nta n'ikibazo kirimo, tuzabikomeza, ariko turindire yuko ibi bihe bibi bivamo. Mu kuvuga rero ngo nagize uruhare mu ishimutwa rya Joseph Harerimana ariwe muhungu wanjye, ariko mvuga ko ari umuhungu wanjye. Ngira ngo arabibonye kuri comment. Oya, hari n'igitangazamakuru cyabivuze kiba mu Bufaransa, gifitwe n'umudamu witwa Rosemary. Rosemary nange yigeze kunkoresha ikiganiro avuga ngo
dukumbuze u Rwanda rujya kuri channel ya Rosemary ntago ndi we mentioning kuri channel yawe ariko Rosemary ntawe utamuzi yasabye yuko tuganira turaganira mubwira ibyiza by'u Rwanda nk'umuntu hari ariko Rosemary ntago hari mu Rwanda nicyo kivuga yuko utari mu Rwanda ntamenye ibirurimo ahubwo yumva amagambo gusa abantu bagenda bamubwira bati ibintu byaracitse ibintu biracitse ariko baravuga ati mbakumbuza u Rwanda Rosemary uri mu Faransa ajya gukora icyo kiganiro yavuganye n'umugore wa Joseph Harerimana umugore wa Joseph Harerimana muha makuru nubwo ari amakuru apfuye atariyo ariko ibyo aribyo byose yarayamubwiye si ibintu tugiye kuvuga cyane nkimenya rero yuko Joseph yashimuswe nabigwiye n'umugore we umugore we yaranyandikiye SMS mfite hariya n'ubu ngubu ntarasiba arambwira ati twagize ikibazo yabanje kumpamagara inshuro zigeze kuri ebyiri amaze kumpamagara inshuro ebyiri ntago nari ndi hafi ya telefoni ngo mbashe guhita nyitaba nasanze yanyandikiye amakuru nti ni meza ahita ambwira ngo twagize ikibazo gikomeye ni ikibazo mwagize ni iki ati Joseph amaze iminsi ibiri ataboneka urumva ko ari cyane ari imbere cyane ubutuma turimo turagenda tugera ku ntambwe nyinshi zibura rya Joseph oh ndamubwira nti byagenze bite mpitamo telefone yewe byagenze bite amamakuru ko ataboneka ko na madamu we ntabwo yari ahari hari ahantu yari ari agarutse hari mu nshuti ze yari arimo agarutse arambwira ati yasanze urugi rufunze ariko amakuru akayampa amakuru ambwira yuko yabyutse mu gitondo akambara agafata igikapu yamara gufata igikapu aragenda kuva ubwo ntiyamubonye noneho n'abaturanyi be bagatanga ayo makuru kuva ku muyobozi w'umudugudu ko hari n'ikibazo nubwo mwese mubikwepa uravuga ntabwo turabikwepa giye bivuga ngo ngende imyo ndabikwepa twese bande tukiri hafi ku mugore wa Joseph umugore wa Joseph bamubaza ko aho yagiye mwibura iki bamubaza ko umugabo yagiye akavuga ko yagiye atamubwiye aho yagiye nkuko yarasanzwe agenda mu gihe ukaze noneho tubwiye ko yafashe igikapu ashyiramo imyenda aragenda noneho ukaza gusanga ibyo yabibwiye n'umugore wa Joseph umugore wa Joseph yakubwiye niwe wanyibwiriye ko umuryango wa Joseph si byabwiye inshuti ya Joseph ubwo rero harimo ikibazo urumva ko harimo ikibazo kuko na nyuma nari nimaze kugera ngo ku mudugudu ku muyobozi w'umudugudu wa hariya Kakiru aho batuye Kakiru aho batuye ni munsi ya RBA sibyo Rwanda Broadcasting Agency ni munsi yawo neza ku biro by'umurenge biri hari amaze kubimbwira nihutiye gushakisha amakuru amakuru nashakishije bwa mbere nashakishije mu muryango we mushiki we turaganira mama we turaganira ndababwira nti ikihutirwa ni ugutanga ikirego ako kanya muhite mumenyesha RIB yuko hari umuntu wabuze bukeye gaho umuryango we niwe yaje gutanga ikirego umuryango we umugore we si we wagombaga gufata ya mbere kandi gutanga ntabwo yabikoze ibyo ngibyo wenda turazo kwagera hanyuma umuryango we ndabubwira nti mutanga ikirego kuko umugore we nta nubwo afite agaciro imbere ya mama we umugore we se niki umugore we ni umugore we yamenye akuze ariko mama we babanaga mu nzu munsi ubanze ubyumve yuko na mbere yuko abura uwo mwana witwa Joseph nange mfata ko ari uwanjye Harerimana ntabwo umugore we yari ahari nawe yari yaragiye yari yagiye Joseph nawe agenda umugore adahari noneho baravuga bati inzego z'ibanze nshingiye ku muyobozi w'umudugudu niho naringeze umuyobozi w'umudugudu yaravuze ati mu kiganiro twagiranye bari basanzwe bafitanye amakimbirane Joseph n'umugore we amakimbirane akomoka ku mugore we aranayansobanurira ntari buvugire hano kuri kamera y'umurabyo twari yavuze ejo ntabwo mwayavuze ni ikiganiro nari gikurikiye ariko ntabwo mwayavuze muri video twakoze twavuze ko hari amakimbirane ashingiye ku moko ntitwavuze amoko amoko nabyo nabivuga kuko Joseph yari yaranshatse imbere arabimbwira yuko mama wa Claudette ari we nyirabukwe niwe nakwita ko ari nyirabukwe yavuze ko amufotora ibirenge by'umugabo gufotora ibirenge
kubera yuko ngo abona ari umuhutu mubi cyane urumva ndabivuga kuri kamera kuko nabisubira mu kuri byo bimenyetso birari ko ari umuhutu mubi cyane w'interahamwe ati mfotorera ibirenge by'uwo Joseph kugira ngo tumurebe kuko nibirenge mbibonye ndabimenye amenye mu rwo barebaga izuru rya Joseph bakabona ni bo wakwibesha ko gusa izuru ryawe wenyinsi n'izuru rya Mbaraka bitandukaniye ariko urumva ko nibirenge biri cyo bitandukanye urumva ibyo ngibyo nibyo bavuze ibyo nibyo bavuze wenda kubera yuko arumaze kwivuga natwe nayo makuru ariko noneho nyuma y'ibyo ngibyo hari ikindi kibyihisha inyuma tutaramenya tutaracukumbura kuba Joseph Harerimana ma nyirabukwe yaramuhamagaraga akamubwira ibyo nanone kandi nyirizina umugore we nawe akamukoresha ibyo ngibyo nabyita yuko ari kuhoza ku nkeke amubwira ibyo bintu ngaho ugiye nabakiri inshuro zirenze eshanu Joseph unganira nawe mubwira nti ihangane usubira n'umugore wawe aracyari mutoya ashobora kuba afite imitekerereze y'ubwana ibyo byose nkababwira singiye kukubwira ibyo banzaga kundebera oya ari Claudette we yarandebaga ari Joseph yandebaga ku giti bose tukaganira nkababwira nti please ni mwihangane mwubake nabasabaga ko bakubaka noneho rero iyo bije mu moko giye ndagarama guhakana ubugoraragarama ibyamoko nibindeba niyo mpamvu nababwiye mu rero andi makuru twashaka kukubaza banashingira bava kuri umugambanyi ruharwa nuko ngo Joseph yashaka kujya hanze y'u Rwanda mu gihugu cy'u France kwitabira amasengesho mpuzamahanga gusabira Kizito Mihigo noneho hari umuryango remezo mpuzamahanga yasengeragamo witwa Kizito Mihigo yagombaga ari kwitabira amasengesho mu gihe ari gushaka ibyangombwa niho ngo wacinye mujya kubwira leta nyine kuko nguri maniko mukuru kujya kubwira leta ko ari gushaka kujya hanze y'u Rwanda ari nawe ibyo byose byanze ko birangirije gese ndi maniye kwa hehe u Rwanda barabivuga babishya wenda hari ako nawe urabizi ko babivuga nta ni wowe ubimbwiye na muri za comment ubonye nabaye maniye kwa u Rwanda ibyo ko nabyifuza nkavuga ati icyampa imana ngo leta y'u Rwanda intunga inkoni mbe maniye kwa wayo ese hari igisebo kuri maniye kwa igihugu ariko barabimbeshyera barabinyitirira kuko abo babivuga abavuga ko giye mu Mbaraka ndi maneko nuko abona imitekerereze yabo n'ige na myumvire yabo atari yo ndimo ahubwo ndi mu yindi monde bakabona yuko ibyo bashaka kurwanya u Rwanda giye ntabirimo nibiganiro byinshi mbamvuga ibyagezweho nibonera n'amaso iyo mvuze ibyagezweho nibonera n'amaso yanjye giye nka mu Mbaraka nkabivuga numva mfite ishema n'ishema kuko iyo mpagaze n country igihugu icyo ari cyo cyose naba ndimo baba barata u Rwanda baba barata umukuru w'igihugu cy'u Rwanda none iryo shema naba ndikesha mana ki kuba bambwira yuko uri umunyarwanda no kuboda bakakure kugatambuka batagiye kugonga kuri stamp muri passport bakugoye mu kimbo cy'uko umunyakenya bizamugora umunyakongo bizamugora umugande bizamugora umurundi bizamugora ariko nugaragaza yuwa passport from Rwanda biraryoha cyane baravuga bati uyu rwose nta manyanga agiye ibyo tubikisha ubuyobozi bwiza dufite hano mu Rwanda abantu benshi rero bagendera muri uwo murongo yuko twaganiriye ku mpande zose kuva kuri rimwe kugera ku icumi mbariho mvuga cyangwa kuva kuri A kugera kuri Z nizo nyuguti za nyuma duhereyeho iyo nyuguti ya nyuma kuva kuri A kugera kuri Z uvuga ibyiza wabonye dufite imihanda dufite amashanyarazi dufite amashuri dufite amavuriro dufite umutekano noneho warangiza ukambwira ngo hari umuntu washimuse cyangwa se Mbaraka yagize uruhare mu ishimutwa ry'umuntu witwa Joseph kandi abantu bashinzwe umutekano baba bari hano icyo ngicyo ndakigarukaho kuba maneye ko igihugu nabyifuza ariko nta nibyo mbonye kuba mane ku igihugu barabyiga nabyo mbonye ninde ubwo ufite kuri iki kiganiro bambwira ati Mbara rwose nubwo bakubeshyeye ngwino utubere mane kunda uhari noneho ubushobozi bwo mfite nubwo kwivugira opinion yanjye ndiya freedom speak muhora mwishyuza mwebwe nk'abanyamakuru mukavuga muti umuntu mu Rwanda nta freedom of speak bihari ntago bafite ubwisanzure mu kuvuga wewe noti umuntu ashobora kujya hari akavuga ngo nta freedom of speak ihari kandi giye nirirwa mvuga ntibankubita inkoni
nuko nyine uri ufite impamvu uvuga ntibagufate nuko nyine bigaragara ko ufite icyo ushingikije ufite icyo kwishinyisha inyuma cyo nishingikije no nani kinyisha inyuma ni opinion yange abakurikira umurabyo TV mwese none se Agnes umbabarire kubikubwira wenda nkuko bakuvuga sibyo ababikuvuga barahari hirya no hino baravuze ngo uri umuvugizi w'abahutu iki kintu gishyiremo ntuzagisibe ese ko kuri umuvugizi w'abahutu wowe anyetse nge ndo umuvugizi w'abaturage none si kuki babijyana ku bahutu se ko cyo ta umuvugizi w'abatutsi ngo bagende barate ibyo bigwi bati anyetse no umuvugizi w'abatutsi ko cyo ta umuvugizi w'abatwa kandi abatwa nabo barabayeho mu Rwanda nubwo twese twibumbiye muri ndu munyarwanda ntago ruko abo ngubu muri iki gihe uyu mwanya turimo na amateka namateka ugomba kwigisha umwana wawe ko umututsi yarahari umuhutu yarahari n'umutwara yarahari ariko turi abanyarwanda kuki batakuvuga yuko uri umuvugizi w'abatwa ngo bibari byo bikubera ishema ariko n'umuvugizi w'abanyarwanda aho turi buhuze neza ijana ku ijana yuko ibyo bintu ari ukuri vugira abanyarwanda vuga ibibazo bafite uzakuzirika sha anye uzambwire nanjye nzafata kamera mbivuge mvuga na nyese wamurenganije nyamara avugiye abanyarwanda ntabwo avugiye abatwa anyese avugiye abahutu ntabwo avugiye abatutsi anyese avugiye abatutsi ntabwo avugiye abahutu noneho turi bose muri ndu munyarwanda tumenye neza ko abari muri ako gatebo cyangwa se ako kebo cyangwa se iyo shusho ari abanyarwanda tugiye kuvugira ariko ninde wo kuvugira umunyarwanda ese nushaka kurusenya cyangwa nushaka kurwubaka ngira gushaka gusenya u Rwanda ntabwo yavugira no mu Rwanda hari yabanza akaruvamo akarusohokamo akajya kurusenya atarurimo kuko nta utemisha micariye nta utemisha muri igiti cyicayemo birashoboka se barabikora barabikora bakumva ko basenya batema ishami ry'igiti bicariye kuko burya n'abantu bagira gutya bagahagarara kwa ba makuza makuza rero nta kiriho bakiyahura umuntu arahaguruka akavuga ati gye natonganye n'umugore wanjye cyangwa se n'umusheri wanjye yambenze agahita ajya muri Nyabarongo sibyo biterwa n'imitekerereze y'umuntu n'ukuntu reaction ye reaction hari cyo bita reaction brutale brutalité ishobora gutuma ukora icyo utashakaga gukora iriya reaction niyo ishobora gukora gutuma ukora ikintu twashakaga noneho mu mategeko bikakubera intention cyangwa se intention ubushake bwo gukora cyakintu kubera mood ugiyemo reka tugarukire kuri Joseph Harimana iburarye kuri wirengero abandi ngo arashimuswe ibyo byose bivugwa gutyo ariko kugeza ubu nta kuri dufite ngo libre iracyabikurikirana ndagira ngo wowe utubwire wowe Tom Kwendovi wowe uko byumva wakoze iki uratekereza ko ibura rya Joseph ryaba ryaraturutse kuki ku makimberane n'umugore se akaba yarigendeye Joseph arazinze imyenda nkuko afashe kuba akigendera nta uza wari ese byaba koko yarashimuswe n'inzego za leta icyo yapfaga na leta y'u Rwanda gira ikintu usangiza abakurikiye cyane nacu muri TV ku bijyanye n'ibura ya Joseph Harimana warubereye manager. Urakoze Joseph Harimana ari mubereye manager kandi ubu ndacyari manager we. Ntago birahinduka. Impamvu uvuga ngo ndacyari manager we ntago birahinduka nuko Joseph Harimana aho ari tutaramenya ngo nihe ariko jyewe niyambaje inzego zose zibifite ububasha. Twazengurutse kuri police station zose zo mu mujyi wa Kigali. Nigiye wagiyeyo ndetse na mushiki we na mama we narabwiye nti ni mwirorerere gende Kigali ni mureke mbikurikirane mbibaze ngende mbaza kuko bari mu cyaro mu karere ka Kamonyi ndavuga ntaho kugira ngo mwebwe mwigore muze rikagiye ngende mbaza njyayo ndabaza bakareba bagasanga nta Harerimana Joseph hari bakavuga bati nta Harerimana Joseph hari uwo ntitumufite byanatumye tujya no muri CHK kureba ko mu mirambo mu bantu bapfuye yabarimo dusanga umuntu ntabwo hari uwo nige urumva dusanga umuntu ntago yapfuye ntabwo hari noneho ayo makuru ko twagiye tuyahanahana inzego bwite za leta y'u Rwanda zifite ububasha
barimo barabikurikirana ntago ndi bapushinge kuko ntago mfite ubasha bwo kuwapushinga ngo nibakora ibindi bambwira ibindi bantekerereze ariko we nk'Agnes umunyamakuru ushobora guhamagara umuvugizi wa RIB ushobora guhamagara umuvugizi wa RIB ukamubaza hari ikirego cyatanzwe kuri RIB ya Kacyiru mu ifasi bari batuyemo hariya ku murenge icyo kirego cyatanzwe okay ntago mbivuga wenda nk'ikirego ni declaration kuvugaragaza yuko umuntu yabuze icyo kirego umugore we yarahari mushiki we yarahari ndetse na mama we abo nibo bibanze burya uwibanze ni mama wawe hagakurikira mushiki wawe mwonkanye ibere umugore akaza nyuma umugore nubwo mwabana imyaka ingahe umugore n'umwana wundi ashobora kujya mu bindi ariko mama we ntazahinduka mushiki we ntazaka mushiki we wa kabiri mubyumve neza uko ndimo mbisobanura aha rero tumaze kumva ko muri RIB babyakiriye ubwo busabe cyuko Joseph ni umuntu mukuru ushobora kwizimiza kanishaka niyo mpamvu avuga ngo yizimiza irishaka ariko nanone nta yizimiza yo guhera nduvuga ngo icyizere kirahe cyuko Joseph yaba atarapfuye ashobora no kuba kinariho hari icyizere mu muri kubona twese habagiwe nanabajije mama we kuri telefone kuko umubyeyi agira ukuntu yiyumva iyo umwana watakiriho nabajije na mama we ariko jyeweho nk'amanajyawe nanjye rero naramutoye nk'umwana wanjye ese nk'amanajyawe wenda n'inshuti magara dusangira twasangiraga agahiye kuko kabizi ntako ni wowe hari ubwo wigize wumva hari ikintu cyagufasha umugongo ikintu cyaguhangayikishije kikakuvutura kabisa ku buryo wakwiyumvisha ko umwana adahari icyo kibazo uracyumva buri mubyeyi wese yabyumva arambwira ati nta kintu nigeze numva kidasanzwe muri jyewe cyagaragaza ko umwana wanjye adahari ati ndakizeye emwe namushikiwe bunkanye ibere Josephine ndamubaza nti ese urumva ute hari umunsi yambwiye ko adafite amahoro ariko hari n'umunsi yambwiye yuko Claudette atashakaga ko mvugana nawe kuko Claudette ariwe wavuze yuko Claudette ubona umugore we ko ari igihe ngo ufite uruhare mu iburwa rya Joseph ngo hari amafaranga bampaye hari computer bampaye ibyo ni ibihuha nyine n'ibyo bavuganye reka bivuge nta nicyo bivuze ibyo ngibyo reka tuzibonera umuntu amagambo tuyareke mbese ibihumbi ijana ni iby'iki ni byo gukoza iki noneho ahubwo jyewe ni jye washaka kubaha n'amafaranga ibiri amambo sibyo ariko si ngombwa kubitangaza ahangaha uko inzira zose zagenze ikiriho ni ukumva ese dufite intego yo gushaka Joseph uriya Rosemary yabitangaje hari n'indi nkuru nabo nyindi yakoze inkuru ko nagize ngo uruhare mu ibura rya Joseph mu ishimutwa arongera avuga ko hari kubatera ubwoba ubwo ni inkuru ya kabiri Rosemary nanjye twakoranye ibiganiro iwabo ndahazi amateka ye ndayazi si ngombwa ko naza kuyavugira kuri kamera ariko se gume mu gutekereza ko yaba ari hehe mukurikije ko mwagiye mukurikirana amakuru muratekereza ko yaba kiri ku butaka bw'u Rwanda muratekereza ko yaba yaragiye yarahunze ari hanze y'u Rwanda muratekereza ko yaba ari mu maboko y'inzego za leta nk'inzego za polisi n'uryo rangi byari kubazwa muri gutekereza ko yaba ari hehe guhunga ni ikintu uvuze gikomeye nta cyaha nzi Joseph barira Imana yabarakoze ku buryo yahunga cyane ko leta y'umwe bw'abanyarwanda na ID buhunze yivanyeho ese yabahunze igihugu cye ngo ajye mu cyande n'ubu noneho se hari iyihe mipaka okay waca ku kibuga cy'indege ni byiza tibyo ukagenda wipimishije wujuje ibisabwa ukajya mu bihugu bindi ariko Joseph nta kintu numva yahunga icya kabiri sinumva hari icyaha yaba yarakoze Joseph cyatuma aba mu maboko y'inzego zishinzwe umutekano cyane cyane nk'inzego zishinzwe iperereza navuga nti ku gitekerezo cyane niba naragiye muri police station zose zo mu mujyi wa Kigali nkamubura
nkajya muri CHK nkamubura kuko hari umuntu wigeze kudukura umutima aratubwira ngo hari yadukuye umutima aratubwira ngo hari itangazo yumvise ko hari umurambo wa Joseph abo bose ibyo barabivuga kugeza ubu rero numva ko Joseph ari amahoro gihe uko mbyiyumvamo nk'umuntu twabanaga kenshi ntago nange icyo kintu cyari cyamfata ngo numve ko hari ikintu kingundiriye kabisa mvuge nti hari ikibazo muri sens logique sixième sens hari mama we n'ibyo ntibirambubaho usibye mushiki we wigeze kumbwira ati nabuze amahoro nananiwe no kuryama ariko nabwo yabuze amahoro kubera inkuru Claudette yaramubwiye ngo yaraye mwirimbi agiye kwirirwa mwirimbi kubera yuko yari ku iruhande rwaho yarari ibintu byinshi si ngombwa kubimenera na hanga Claudette arawirwa mwirimbi ngo yagiye mwirimbi kubera yuko yabuze Joseph asaba makuru na Claudette buri munsi ampamagara mbaza cyangwa se nyohereza amakuru usibye uyu munsi nibwo atabikoze kwera inkuru zimwe na zimwe yatangaje ariko ntabwo Claudette uyu munsi yanyandikiye ambaza ngo bite nta makuru mashya ya Joseph bari babona kuba rero bambaza yuko hari amakuru mashya ya Joseph naba nari nabona nuko umuryango we ubwawo nawumenye nk'umenyeshejwe na Joseph nkunda Joseph gutyo turabana nibyo twateganyaga byose byari bifite inyungu kuri bye kuko ntago nari koganizinga igitaramo nka event management cyo koganizinga muri my company ngo nzaburimo amafaranga kuko ikintu cyose tuba duharanira ni ukubona amafaranga sibyo rero gushimutwa kwa Joseph ababivuze ngo baraka bigize mu ruhare yateye abantu ubwoba yahamagaye abashinzwe ibyo ni ibinyoma byambaye ubusa ntabwo ibyo ngibyo nabikorera Joseph nta n'undi wundi nabikorera kabone yuko mubeshya ngo ndi maneko y'igihugu naba ngize amahirwe mbaye maneko y'igihugu ntabyo mbunyirira reka rero kuri Joseph tuve duhagarikiye aha twongere tugere kuri Aimable Karasira ifatwa ifungwa rya Aimable Karasira ndetse nabyo kwabaza kubigeraho ari mu mimerere itameze neza nyine kuko yaranje kwandura ikibazo cya COVID wabyakiriye ntabwo kubyakira byanyuruhije wenda nkuvuna amaguru Agnes ni niba hari umuntu gucika umugongo ariko sinzi niba ari wacika umugongo wa Agnes ngo wumve ikintu kabisa kikugundiriye kiza kukubaho kikaza kukubaho ariko wari wabonye sinyari icyo cyarakubayeho cyari cyakubaho bibaho cyane umunsi Karasira apostinga ko bamuhamagaye muri libo ni je wahise ukora comment inbox ndamubaza nti se Karasira bimeze gute ni umbwire nze nguherekeze ni je wimubwiye Karasira mbere yifatwa rye ndamubwira nti Karasira umbwire nze nguherekeze ati se urashaka kumerekeza nk'umwavoka noya nti ntago ndi umwavoka ntago nagorekeza nk'umwavoka ahubwo nagorekeza nk'inshuti yawe ubu ni wo munsi Karasira namubwiye nti rero Karasira genda witabi kuko leta niba iguhamagaye nta kibi cya leta genda witabe ubyumve none numara kubyumva ubitumenyesha nk'inshuti zawe natwe tukurwanira ishyaka tukugoboke cyangwa se twongere duhurira ahantu duhurira dusangire kuva Karasira agiye rero Karasira ubundi mwari mubanye mutembe ndaza kubigeraho Karasira reka agende ajye kwitaba kuri libo yagezeyo amaze kugerayo arampamagara ampamagara nyivugiraho kumwe wumva call wait ya akimpamagara ndi mu kuvugira kuri telefone nahise urumva ko sinyari ibiri mu kukubwira yuko hari umuntu uri mu kuguhamagara abahamagara bose bahagamagarira muri telefone barabizi ubwo yari ageze kuri libo nyirizina amaze kumpamagara Karasira mpita nsaba umuntu twavuganaga nti mbabarira kupa iyi telefone nitabe umuntu umpamagara n'ubundi nawe yari umuntu twavuganaga ariko naravuze nti mbabarira nitabe n'umuntu umpamagara imagines arankupa Karasira yavuyeho kuko yumvaga nyivugiraho mpita muhamagara kuva namuhamagara ntago yigeze yitaba telefone nawe nyensi naraguhamagaye ndakubwira nti Karasira namuhamagaye namubuze twarabivuganye urabimbwira nawe uti ntago yitaba telefone nyuma kugira ngo twihute ibyo byanshiye umugongo sister agree impamvu rero byo guciye umugongo biraturuka ku mibanire ko mwari mubanye none utubwire Karasira rero mwari mubanye Karasira ni muntu ki
Karasira wamumenye ute, Karasira wamubonye ute, Karasira umufata ute kugeza Karasira reka nkubwire ko mufata nk'umuvandimwe kuko nta nabavandimwe yari afite. Abakurikirira Umurabyo TV babyumva. Kuko Karasira kimara gufatwa nkimara kumva ko telefone yavuyeho twakomeje guhanahana amakuru twumva ko Karasira yafunzwe. Nige wahise ujyayo direct njya kureba kuri police station ya Kicukiro aho Karasira afungiye. Mbaza ni ibiki yifuza ni inkweto ni kamambiri ni korogati ni ibintu byose mpita mbijyana. Urabyumva? Ni ukuvuga ngo namufataga nk'umuvandimwe. Bukeye bwa njyayo bukeye buskurikiye buri gihe kajyayo. Birasobanura iki rero namufataga nk'umuvandimwe ariko utari kwa mama na data akubwo umuvandimwe nungutse twanakoranaga mu biro bimwe ofisi imwe ari n'umujyanama mukuru w'ishyaka nashinze ADPSP ubwo ni African Democratic Progressive Social Organization niyo yaje kuba ariko mbere African Democratic Progressive Social Party tumaze rero amaze kumujyanama mukuru wanjye mu bya politique mu icyizere tugasangira tukabana neza ngaho ngushije ifaranga ndamubwiye nti nyaruka uze dusangira agacupa tukagasangira ngahararigushije nyaruka uze dusangira agahamagara gye nta donc ku munsi twavuganaga nk'inshuro zirenze 20 urumva nuba ngo wabuze inshuti nabuze abuze umuvandimwe burya inshuti nyinshi ntago musangira nabuze uwo twasangiraga kubura inshuti turazifite nyinshi hari n'iziturayikinga hari n'izidutuka hari n'izigira zite ariko uwo musangira kuri tebo imwe ntago bose bahari ahubwo usangira n'umuntu ushaka gusangira nawe bati rero Karasira arapfuye Mubaraka na babirimo Mubaraka sinzi ubwo bugome mu nshinja ahantu mu bukuru Karasira ni inshuti yanjye n'uburacyari inshuti yanjye kandi Karasira ntapfuye ko yaranduye COVID-19 kuko yigeze kubivuga ni nk'uko nanjye nayandura kuba Karasira afunze ni nk'uko ejo mu gitondo nandi ku mapingo gutya nkaba mfunze kandi nkavayo na Karasira kavayo kuko ubutabera nibwo bukora judgment kuba Karasira hari ibimukurikiranwaho ni nk'uko nawe ukurikiye icano wabikurikiranwaho nta mpamvu rero kwishyiramo umuntu ngo ibi n'ibi n'ibi wowe sindi urabyishyira muri inde ni kimwe na wa muntu wo kuvuga ngo umuntu yarapfuye arapfuye se twebwe dufite destiny point ya nyuma Mubaraka niba azapfa mukaranze mu mavuta bakamukora mu ifiriti cyangwa se Mubaraka niba azapfa undi nyundo mu mutwe niba Mubaraka bazamucurika mu giti niba nzanasimbuka no kwa makuza ari ubyishaki cyangwa nkagenda nkashaka inyamaswa ikanduma ikandi gikamira biteganijwe ntabwo tuzabihindura niyo mpamvu rero na Karasira n'undi uwo ari we wese nawe ubikurikiye ukurikiye Umurabyo TV ni uko gufunga uzafungwa wowe ni ukuri byaha kuburirwa irengero nibyo ngiye ntajya mpabanya n'umuntu niba umuntu yaburirwa irengero gutari umuntu mukuru ariko barabura benshi kubura nabyo nibyo nshaka kugira ngo tubyumvikaneho uske imibare bari nazamuka buri mwaka yababuri yababuri wirengero n'uwashimuzwe ese uza abantu bashimuta ni ibyihebe ibyihebe nibyo bishimuta abantu bishaka amafaranga bikavuga biti twebwe dushimuse umuntu n'uwo mu muryango uyu n'uwe twebwe tumushimuse oya reka twa kubyita gushimuta reka twumve ko wenda ntago ngugira leta y'u Rwanda gyewe nagira ngo nanabyiyambure ntaho barashimuta umuntu uhagaze uruha gatoya reka nanabyiyambure niyambure iyo mvugo ngiye kuvuga ntabwo ugiye mvugira leta y'u Rwanda kuko hari umuvugizi wa leta y'u Rwanda ubugizi ba leta y'u Rwanda barahari gye ni opinion yanjye ni imitekerezo yanjye uko mbyumva ntabwo umuntu yashimuta umuntu gushimuta urabyumva nuko wabo umutegereje inyungu urabyumva ukagenda ugahita utanga communique uti nshimusa umuntu aka kanya papa we ndamubwiye nti ohereza 200,000 ngahe kugira ngo ngusubize umuntu nashimuye niba twaye se umuntu gutwara umuntu reka twumve reka tubijyane neza kugira ngo tubyumve ntago ari mu Rwanda gusa ni ku isi yose okay nayize ngo ntabwo isi yose ifite amategeko u Rwanda rufite amategeko iyo yuranije n'iryo tegeko rya bitegeko mpuzamahanga cyangwa itegeko ry'igihugu urimo
inzego zishinzwe umutekano zirakujyana zikajya kukubaza ariko ribu irahari yihamagaye umuntu arayitaba ari icyaha wenda singiye kuza gusobanura cyane nk'umunyamategeko hari icyaha gikoreweho ako kanya urugero mpita ngo uraje baguhise bagufata uri mu gupfumura inzu uri mu kwicukura baje bagufashe uri hejuru y'umuntu umuri mu kumufata ku ngufu baraje bagusanze uri mu kwica umuntu icyo gihe ntago bazategereza ko bazaguha convocation ntago bazategereza yuko bazajya kujya iwanyu ahubwo bagufatiraho ngawo barabikora eh barabikora nakubwiye ngo ntago nshaka kuvugira leta y'u Rwanda nta nubwo mvugira inzego zishinzwe umutekano reka twikomereze reko tugiye kuri Karasira Karasira niwe twavuga ngatuvuga tuti yewe ibyiza yewe Karasira nakoranye nawe nibyo yankoreye ni byinshi eh Karasira rero tumuvuge uko wamubonye tumenye Karasira waro wowe umuvuguti muvuguti ubwire Karasira iyo mvuga Karasira hari n'igingiramo n'amaranga mutima nkagira emotions kubera ibihe byiza twagiranye Karasira yicaraga muri ofisi nanjye nicara hariya turi kumwe dusharinze ofisi twarahagurukaga tuti reka tujye ahantu tutagiye kuvugira tukajya gusangira tukagaruka tukishima ariko ngahora mfite ibineza neza n'ibyishimo igende kubwira na Karasira urumva Karasira rero uramaze ngo ni muntu ki ni umuntu nk'abandi ariko noneho nubwo ari umuntu nk'abandi agira nawe amarangamutima agira urukundo agira urugwiro agira ibyo akunda agira n'ibyo yanga ni nk'uko nawe wabikora nawe wagira ibyo wanga wagira ibyo ukunda wagira amarangamutima rero nta munsi warimwe Karasira yigeze yifuza kunshura nta n'umunsi na rimwe nigeze nifuza kumucura mu byo twasangira muduhiye apano tubisi nkuko nari nabivuze rero Karasira kuba yarahuye n'ibyago akaba afunzwe ni nkuko nanjye nahura n'ibyago ubu nkaba mfunzwe niyo mpamvu umuntu wese umukunda ndetse n'umwanga ari umukunda ari n'umwanga amenye ko atari ryo herezo rye sibyo Karasira arahari n'imitekerereze yacu turimo COVID-19 nta mishinga kugira ubu bayimusanzemo nubwo COVID-19 yagira ikikora ku buzima bwe cyangwa se nubwo hagira undi wakora no ku buzima bwe cyangwa nubwo yaba ariyo destiny ye ariko ntago yatuva mu mitima mbivuze gutyo nk'abamisiyoneri ariko nubwo umutima ni inyama ikora amaraso ikayungurura iyajyana mu bwonko umutima ntutekereza ni ikirage umutima ntakikora ntakintu ukora ariko ubwo ni nka memory card ushyira muri telefone ushyira muri kamera ushyira mu kintu kibutsa bya bintu wari warabitse Karasira rero ni inshuti yanjye nk'uko wari wabivuze kandi Karasira nzahora mukunze kandi nzahora mushaka nk'umujyanama nari naravuze yuko yangira inama mu bya politiki ubu ahari ntago byoroshye ko twamugeraho kubera COVID-19 cyane n'icyo cyorezo ko wenda yaba batinya ko bakitwanduza cyangwa se n'abandi ubwirinzi bwa COVID-19 buri hejuru cyane y'ibindi mu mutekano w'ubuzima bw'abantu ariko umunsi yongeye kugira amagara mazima ubwo bwirinzi bukaba butagihari ari muzima COVID yamuvuyemo kuko COVID barayikira ni iya mbere n'ubundi nzafata iya mbere kujya kongera kumureba ndetse azajya ahora ngira n'inama kuko ubu ngubu ntago byoroshye no kumubona ariko kubera COVID ariko umunsi umwe nzambona yongera ngira inama wone we Karasira wavugaga reka rero tuve kuri Karasira naho tujye ku ngengo ya gatatu twavuze tuganiraho y'abantu bibasira igihugu cy'u Rwanda wavuze ko ufite icyo ushaka kubivugaho tuguhaye umwanya kugira ngo uvuge iyo mvuga u Rwanda abantu benshi barabimbangiye nkoresha u Rwanda rukwira ku isi yose
sibyo niba urwanda rero kwira ku isi uri mu bubirigi akavuga ati harya urwa uvuyeyo tukamaze ati harya urwanda rwiye rumeze rute yava mu bwongereza ati harya urwanda rwa mu bwongereza rumeze rute yava isiraheli tukabaza dutyo yava he urwanda ruranda rurakwira ku isi yose niyo mpamvu aho umunyarwanda wese aba ari haba habaye urwanda ni nayo mpamvu njya mvuga ko imana twakaye twiyambaza ari imana y'urwanda kurenza uko twakwiyambaza imana ya isiraheli imana yo muri egypti imana yo mu buhinde hari imana nyinshi ariko twareba nanone mu gusesengura igihugu cyacu tugasanga ari cyo kiraho ngaho bari imana rero yaremye ijuru n'isi yabanje urwanda abantu benshi iyo bavuga isi bumva amateur bumva ubutaka ubutaka rero iyo babwumva ubu ngubu turiho nibwo bufite oxygen hariho ibimera hariho umwuka mwiza duhumeka ndetse hari na gazi hari gazi zitandukanye ziba mu nyanja hari gazi metane hari na gazi karbonike ibyo byose biba bibera ku butaka ni isi isi nk'umubumbe wa gatatu ukora akazi kubwizenguruke n'ubuzenguruka zuba ubu hari indi mibumbe nayo bagiye bavumbura ariko ubu tutaremeza nk'ababikurikirana n'abashakashatsi babikoze ubwayo ntabwo yari yemezwa yuko iyo mibumbe iriho ariko iyo dufite n'ikindi ikora akazi kubwizenguruke n'ubuzenguruka zuba ariko isi ikaba ari umubumbe wa gatatu ibi ndabivuga rero ko iyi si ifite ibi bimera ifite ibihumeka ndetse nkaba naragize amahirwe nkavukira ku isi y'ubutaka bw'u Rwanda niyo mpamvu abibasira u Rwanda rero nta mugisha bazabona iyo ni mesaje ya mbere nibibasira u Rwanda urabo bibasiye isi ese urumva isi uzashobora kurwana nayo ukagugunana nayo ugashaka kwihirika gute se na globe ari globe ikora wa muzenguruko w'isi ugaragaza kuri isi kugera kuri koma y'isi cyangwa se Capricorn ibyo byose ntabwo tubirebaho ahubwo turabanza tukibaza uriya muntu ushaka guhangara isi n'ushaka guhangara u Rwanda abibasira u Rwanda rero mwa nshuti zanjye mwe umuntu mushyire ubwenge mu bwonko time igihe niyo calendar kuva ku wa mbere kuzamuka kugera ku cyumweru uwabikoze yagennye n'amasaha 24 hours cyangwa se amasaha 24 ku muntu wari we wese ushobora kugendana n'igihe wiva mu munota umwe ngo ujye mu isaha ntabwo byakunda ni mvugo wenda hari abantu batumva neza ariko numva mu isaha ukajya mu munota umwe biroba gupfana mubwire ngo YouTube iyi ngiyi witwaza kugira ngo ushobore gusenya cyangwa ushobore kuvuga ibintu byose ntago YouTube yasenya igihugu ntago yasenya isi ariko iguha imitekerereze mibi niyo bavuga ko ari ingengabitekerezo imitekerereze mibi yo kugira nabi wigira nabi rero wa muntu we ukurikiye yica no murabyo dutekereze neza ese abibasira u Rwanda nk'uko bivuze bagambiriye iki bagambiriye kurusenya ntabwo bagambiriye kurwubaka urakoze cyane Edward Mubaraka niwe nari natumiye Edward Mubaraka bavuze w'umugambanyi ukomeye cyane Edward Mubaraka maneko ukomeye w'igihugu cy'u Rwanda niwe nari nabatumiriye turagushimiye cyane kuba wemeye kutwitaho kugira ngo usobanure urakoze ahubwo no muri titre y'inkuru za kwandika uvuga ute umugambanyi wa mugambanyi twamufashe sibyo kugira ngo wenda n'inkuru yabize no gukurikirwa neza baravuga abantu benshi barifuza ko nagambana barifuza ko imitekerereze yabo irumva ko umuntu w'umugambanyi ariwe bakurikira kurenza ngo wa muntu ushaka kubaka ibintu byiza hari barashaka kumva umugambanyi wa mugambanyi twamufashe wa mugizi wa nabi twamufashe yamaneye ko twayifashe twaganire izo nizo nkuru izo nkuru ubundi muzikundira iki ariko byandike uvuga uti ubyandike Agnes uvuga uti wa mugambanyi maramufashe kandi urakoze cyane Edward Mubaraka turagushimiye kuba watwitabye n'ubutaha tuzongera tugukenere turizera ko uri hafi yacu urakoze cyane reka tugushimire nawe urakoze reka tubashimire mwebwe mwese mwarimu dukurikiye kuri channel yacu Umurabyo TV ibiganiro byacu biracyaza dufite ibiganiro byinshi muri uyu mwaka twabwiye ko tutari kure yanyu kandi namwe mukomeze kuba hafi yacu
reka n'ubundi tubararikire kugira ngo mudufashe mudutere yahunga duhora tubasaba mudukore like mudukore share mudukore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho muri aba mbere kandi ibiganiro byacu birisho kugera kuri benshi aho umunyarwanda ari hose amenye amakuru y'ibiri kubera ku butaka bwacu bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda turabashimiye rero mukomeze mutuzirikane natwe turabazirikana mukomeze mubane natwe mukomeze mube hafi yacu natwe turi hafi yanyu ibihe byose Imana y'amahoro ibane namwe mwese turabashimiye.